yaje kumbwira ko hari abashobora kuba mu mugisha n'amahwa ariko uko byamera kose n'umugisha rero kwitora byo n'umugisha ukomeye ko abana bakurira mu nzu y'Imana basenga baririmba ntibareba ababyeyi byo bigana mbese bigana ababyeyi n'abana burya dufite uyu munsi wa none haraho bavumye gukunda Imana rero iyo bakuze bakunda Imana biba byiza cyane abafite nyabyitira umwitangirizwa cyangwa se garde fu guko nayita bafite yego ikintu yajya guterwa gari iburyo akagira ikiza kikamubwa kiti have yajya kugira umoso akabikindi kibwa kiti have dore inzira niki umwana akajya mu kizami akabaza agasenga nibuze umwana aje bundi warwaye yageze impanuka noneho yajya kumutirinda akabanza akagihesha umugisha iki kintu yanguye neza yitwa Nobela Ishimwe nifuriza na Noheli nziza kubavuza no kuri Noheli nyine ni ikintu cyankoze ku mutima sinzi niba nyiri ibyo bintu abizi ajya byitegereza kuko nabibonye numva byibashijeho igihe cyose najya kubiha ikinini akagifata gutya akabanza akagihesha umugisha akabona kugitamira buriya n'amaraso yonze ni kuri se binguye neza rero abana iyo bakunda gusenga ni ikintu cyiza kuko nibizabafasha n'impamba y'ubuzima yego turarangije abana bahimbaga n'abangaba bagenewe igihembo nk'uko batsinze bayibona. ntabwo naje kandi ko ndishimye kugera hanga nitwa Koleta Mukandemezo ndi inshuti yanyu haleluya amen Imana ishimwe turaza rero kuganira mu kanya tuza gusoza muvuye ku meza turaza kuganira ndabashimiye cyane Yesu nashimwe niyo byose zije abantu atarujike munezero bedi kirwa ayani mani bari bifotora gena barimo yego dukurikiye boninde kamanzi ntwari ngo yabonetse gera hino shagera hino ntwari nawe mama Claudette moyezi yego cy'ntwari yego ntwari uyu ariko ko mudakomera imana amashyigo mukomere imana amashyigo hanyuma basabe salamu muhereze ibihembo abana mutamu mubahereze hanyuma ineza pisi ariyehe Claudette muhereze igihembo hanyuma Colette nawe muhereze igihembo abana yego madamu Pastor nawe mutamuke muhereze igihembo abana abarezi babo abantu babana anye byose zakeri Madam Pastor tamugawe tabuye babana nakizo yego rwose yego twakomeje abadanza logique Dieu donné nawe tamugawe usuhireze abana igihembo kumwaka w'abana yenda umuhereza igihembo uriya musheni nawe natamuke muze muhereza abana ibihembo yego obedi mani muhumugisha irwa ayani muhereza igihembo minista muhereza igihembo nawe muhereza igihembo kandi mufate n'ifoto ukurikiyeho ninde Kurikijemo Emerini Claudette muhereza igihembo Claudette Mani shime Emerini ukurikiyeho ninde niyo gushimira Karebu Noriya hanyuma Emerini n'umwe Emerini nawaje hanyuma Ineza Yanisi yego hanyuma Munezero Samuel barimo muhereze yego ariko mwanze gukomera imana amashiko gukomera imana amashiko yane rwose dushimira imana amabere batabanje batinda hanyuma Tuyisenge Jean Paul Lucky nange mume bahereza igihembo yego raki yego nange mume yego yego turarangije abana bahimbaga nabangaba bagenewe igihembo nk'uko batsinze Bible Peace icyumweru noneho abana mwegere hejuru hano kuri hano hejuru gatoya z'urumuri TV aho turi mu bihe byiza bya Noheli n'ubunani dushima Imana. Aha turi kuri paruwasi ya Gasave aho abana bizihije Noheli yabo kuri uyu munsi ku itariki ya 23. Kuri kamera z'urumuri TV turi kumwe n'umubyeyi cyangwa ni hari umubyeyi, ni hari umukobwa, ni hari umwarimu w'abana, ashobora kuba mwarimu, hari umubyeyi cyangwa ari umukobwa. Reka bibwire mu mumenye wenda hari n'abamuzi ariko nawe umumenye utamuzi. Yego ndabashimiye cyane, nitwe koreka mukandemizo n'umubyeyi w'abana benshi benshi ntabanyavuga umubare arabona kwiye mu ndayi n'abandi bace biganza byanjye n'abakibicamo babonabo n'abana. Rero bisanzwe ndi munyamakuru kuri Radio Rwanda hari ibiganiro bitandukanye akabamo n'ikiganiro cy'itetero, kiganiro cy'abana n'ababyeyi birumvikana abana n'inshuti zanjye n'ababyeyi birumvikana bakaba inshuti zanjye. Hari nanone mu itorero nabwo bikaba umwihariko kuko mbanejejwe no kubona abana barenga 1500 bateraniye hamwe umunsi nk'uyu nguyu. Ni ikintu gikomeye, ni ikigaragaza ejo hazaza h'itorero kandi hashimishije. Abana ni umugisha, abana ni umugisha ku buryo bukomeye. Sinzi wabivuga ukundi kumva bavuga kuri siti kuntu yabameze ni umugisha. Bigize kumbwira ko hari abashobora kuba umugisha n'amama ariko uko byamera kose ni umugisha. Rero kwitora byo ni umugisha ukomeye kuko abana bakurira mu nzu y'Imana basenga baririmba ntibareba ababyeyi iyo bigana mbese bigana ababyeyi n'abana. Burya dufite uyu munsi wa none hari aho bavumye gukunda Imana. Rero iyo bakuze bakunda Imana biba byiza cyane. Abafite nyabyikira umwitangirizwa cyangwa se garde fu guzuko nayita bafite yego ikintu yajya gutegagara iburyo akagira ikiza kikamubwa kiti have yajya kujya ibumoso akaba ikindi kibwa kiti have dore inzira niki. Rero kuko na Bibiliya bivuga ngo menyereza umwana wawe inzira azanyuramo azarinda saza akicamo. Ni ikintu gikomeye. Aba babyeyi bagohereje abana mu rusengero Imana imuhumugisha kandi bajye bakunda kumeza kubakundisha gusenga kuko gusenga hari uvuga ngo ni ikibombe kinini gituritse ibintu byinshi. Gusenga birakomeye. Umwana kwiga gusenga kiri muto ni ikintu habona bano ukuntu bivuga. Umwana akajya mu kizami akabanza agasenga. Niba umwana ejo bundi warwaye yageze impanuka noneho yajya kumutirinda akabanza akagihesha umugisha. Icyo kintu yanguye neza yitwa Nobela Ishimwe mwifuriza na Noheli nziza kuko yavuze no kuri Noheli nyine. Ni ikintu cyankoze ku mutima. Sinzi niba nyiri ibyo bintu abizi ajya byitegereza kuko nabibonye numva byibashijeho. Igihe cyose najya kubiha ikinini akagifata gutya akabanza akagihesha umugisha akabona kugitamira. Buriya n'amaraso yonze ni kuri numvise binguye neza. Rero abana iyo bakunda gusenga ni ikintu cyiza kuko nibizabafasha, ni impamba y'ubuzima bizabafasha mu gihe kizaza kuko ubuzima ducamo ni intambara idafite intwaro urayitsindwa. Ari utangiye gufata intwaro ukiri muto ugafata intwaro murabizi Nehemiya yaravuze ngo gufata intwaro mu kuboko kw'iburyo akarwana n'umugozi cyangwa agakora umugozi. Uwo mwana agatangira kuri ari mu ishuri akati Imana ushigikire mu kizami yajya gukora ikintu ati iki ngiki ndabizi ko kitemewe ngiye gukopera oya ntabwo ari byo nukwiba gafite ikimurinda azakomeza kure abe umunyarwanda uzagirira akamaro igihugu nawe yigirira akamaro kuko azaba atinye ikibi akunda ikiza kandi umuntu atinye ikibi akora ikiza n'abandi bakabyungukiramo. Abana rero ni umugisha ukomeye rwose. Aba bana sinabona uko nabivuga naguwe neza kubabona kubanezerewe kuri nane uranarira hari amarangamutima koko aturuka kuki abana simbizi ntabwo nanjye mbizi ariko iyo mbonye abana baba mu nzu y'Imana numva nezerewe. Hari umuntu wavuze ngo Imana yarakoze kumufata hakiri kare gufatwa kare gukizwa kare ni umugisha uzajya kwivuruguta mu isayo. Reka bahe ubona kubitaramo kubitaniramo ni umugese ukagufataho ntukuveho we n'imivuga wumva ko ushobora gukubitana n'icyasha cyazakugirira nayo mu buzima ariko ukijijwe kare. Ibyo ngibyo ubu ubonye aho kwirindira ubonye ikikurinda kuzagwa muruzi rwite kiziba ntako bisa. Rero aba babyeyi ni kuri Imana bahumugisha bemerera abana babo kuza mu nzu y'Imana. Aba bana nabo babikunda bakabishishikarira Imana bahumugisha pe kandi nabwiye abana ngo muzarinde musaza muto muyinzira kuko ni inzira nziza. Ababyeyi ntago bigize bayoba ntago ntibazigire bicuza habe na gakeye n'abana bagende bakuri kusigende bakurura ntibazigire bicuza ngo babo bajyanye mu bitari byo ibi ntako bisa. None se abagiye kera bakurikirwa imana zindi cyangwa se bagakorerwa indi mihango kugira ngo ntibagiraho ingaruka, ariko aba ngaba bari mu nzu y'Imana bafite umugisha ukomeye uzababera impamba y'ubuzima mu buzima bwabo bwose. Nubwo mu kiganiro cy'itatiyo tuganira tuvuga ku kwinjira ku mwana, umwana iyo agwingiye ni ibintu bikosorwa bigoranye, haba mu gihagararo, haba mu bwenge, haba mu mbamutima, haba mu mibanire n'abandi. Ni ibintu bishobora kugorana, ariko iyo ugiye mu nzu y'Imana, haragufasha akaguha umurongo w'ubuzima. Bishatse kuvuga ko no mu Bukristo kubugorora hakiri kare, yego ugatangira hakikare kumva agaciro k'ibyo bintu, kumva icyanga ubusa umwana utarariye kera, utarariye serera ntabwo yizi, ariko umwana umwe ijambo ry'Imana akaryumva azakomeza ryumve, yumva guwe akomeza tukumbura bimutere kugira ubuzima bwiza bw'ejo hazaza. Nuko iki gikorwa kirakomeye, abantu bashaka kubira ko ari ibintu byoroshye, ariko uyu ni umurimo w'Imana urwego rurerure cyane. Aba bana bazagira ubuzima bwiza bw'ejo hazaza, bazagira ubuzima bwiza mu itorero, bagira ubuzima bwiza badusakazemo natwe ubundi ubuzima, kuko nibo bazayobora igihugu, nibo bazakora imirimo itandukanye cyane. Uvuze icyo ngicyo untera gutekereza kujya mu kiganiro cy'abana kuri Radio Rwanda. N'ubundi byari bisanzwe ari umuhamagaro wawe cyangwa babonye uri umubyeyi abari wo kijyamo, buriya nacyo numvisha uburyo uvuga ku burere bw'abana no kubyitaho bituma ntekereza uriya muntu yagiye muri domaine ye bya cyangwa umuntu nkunda umuryango. Ntabwo ukunda umuryango ni iki ndakuvuga kenshi, umuryango n'umushinga w'Imana, umuryango n'umushinga ukomeye yaba ntashyizeho, nta n'undi muntu wese wagushyizeho. Umuryango n'umushinga w'Imana ku rwego rukomeye, kandi umushinga iyo ugiyeho uraguka ukanunguka, hanyuma ari umuryango icyo nguka ni iki, unguka abana. Aba bana ni inyungu y'umuryango, inyungu z'umuryango. Yego, niba rero ari inyungu z'umuryango uba nkunda umuryango, nkunda n'abana. Nubwo ari akazi, ariko ni akazi nkora numva nezerewe, kuko kurera umwana, umunyarwanda yaravuze ngo urere buguti kuvuke. Rero kurera umwana mu nzu y'Imana ni ikintu gikomeye. Iki kiganiro nakigiyemo babisabye, nyine ubuyobozi bubinsabye, ariko ndabikunda. Usibye ko no muri kamere yanjye iyo basabye kugira icyo nkora mbikora mbikunze, kuko birimbwira neza ngo umuntu nerekejeho amaboko ujye gukorana umwete, ariko ni twese kuba akazi uyazi ntabwo ari byiza. Yego, rero nyine kubikorana umwete bituma mbikunda cyane, kandi nkakunda n'abana arizo mbuto z'umuryango. Ababyeyi rero bafite inshingano zikomeye zo kubura umubiri w'abana, kandi birashoboka. Iyo urebye muri iki gihe ukareba uburyo abana barerwa mu buryo bw'imirerere, mu myambarire, mu mivugire, mu migendere, ni iki wabivugaho cyangwa niba hari n'inama ubifiteho? Ko abantu basigaye bavuga ngo abana b'ubu barananiranye, ngo ntawabona umwana akora ikosa ngo amuhane, ngo wabo bajya kurega cyangwa byagenda gute. Nk'umuntu uba mu bana mwakivugaho iki? Inama zanyu ni izi? Dushaka kuvuga kuva kera bahora bavuga ngo ab'ubu bazahoraho, uyu munsi bariho n'ejo bazaba bariho. Twebwe twitwa ko turaho mu gihe cyo hambere, ariko abana tureba nabo nibabyara nabo bazabavuga ngo ab'ubu rero nyine ni igihe kiba kigeze. Ariko kandi nibutse ababyeyi ko kurera ni umurimo ukomeye, ariko ushoboka. Iyo ukomeye rwose urashoboka. Ari wongeye kumbwira ijambo rikomeye, arambwira ngo kurera umwana ni nko gutwara imodoka mu bunyereri. Kurera umwana ni nko gutwara imodoka mu bunyereri, ni ukwigengesera cyane, kandi birashoboka. Biratugoye mu gihe nk'iki cy'ubuzima bugoye, twirirwa twiruka dushaka umubereho, ariko dukeneye kugira umwanya n'umwana, kuko iyo modoka uyitwara mu bunyereri nuko nyine uba uyicayemo, ukagenda wigengesera. Hari aho wafata akariro ikabira gusimbukanye, wafata feriga ikabirinduka. Biradusaba rero kugirana umwanya uhagije n'abana, tukaba tubegereye cyangwa se tutabegereye. N'ikoranabuhanga ririho, urumva rikigirira umumaro telefone zidufite. Biramutse bwije utavugishije umwana ngo unamenye uko yiriwe, ibyo ni ikibazo. Ikibazo ugomba kugira amakuru kugira ngo nawe akugirire icyizere yagushye. Rero kurera ni umuhamagaro ababyeyi bahawe, kandi bagomba kurangiza babyanga ababyeyi, kuko ni umurimo Imana izatubaza uko twabareze. Ariko nitubakundisha kuba mu nzu y'Imana, natwe ariko twagiye mu nzu y'Imana nyabyo atari uko gupfa kugenda gusa, ntabwo gupfa kugenda unakora ibintu abikora ko agakora umurimo. Hari abantu nk'umukristo numvishe ngo bafata ibintu bibarimo banze gusohora bakabishyira nko ku bana babo, haba mu myitwarire cyangwa mu bikorwa, ugasanga wenda yatinye kwambara impenure kubera yuko wenda ari mukuru aba muri korali, ari umunshingano runaka, ugasanga hari ibintu bakorera abana bishobora no kubangiza. Nyine umwana arigana, ikintu tukimenye, ikintu gikomeye umwana arigana, kandi turimo turarera mu isi y'ikoranabuhanga kutubyirengagiza. Isi irimo ibintu byinshi cyane, wenda hari igihe abana babwiraga amakuru bahawe n'ababyeyi n'abandi bantu bakeya, ariko ubu n'isi yose uguha amakuru menshi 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 cyane. Kandi abantu bakunda kujya hiti nta mugani w'iki gihe bakunda kumva nyine bagezweho kwamagaragaza. Rero ababyeyi turasabwa gufasha abana kumenya gutoranya iby'ubumara byabagirira umumaro mu gihe kizaza. Ni ahacu ababyeyi, birakomeye kandi biraruhije, ariko ni ngombwa ko tubigenza gutyo. Ni ngombwa ko dushyira imbaraga mu kurera abana, haba mu myitwarire, haba mu mvugire, haba mu mikorere, haba mu migendere, haba ndetse no mu kwigira ku batubanjirije. Icyo ni ngombwa cyane. Naho ibyo bajya kwikura bakajya kubyambika abana, nabikubwiye ngo gutwara imodoka mu myeri cyangwa se gutwara amagi, gutwara amagi urigengesera wagera hamano ugafata ku buryo atameneka, wagera haterera ugatereka, unashaka kuvuga mu buzima busanzwe hari igihe umenye kugira icyo uvuga cyangwa se ukavuga uti umunsi ndakibore hari uko ndi bubyitwaremo. Ntabwo rero kurera muri iyi si y'ikoranabuhanga irimo ibintu byinshi cyane bitugeraho mu buryo bworoshye ari ikintu cyoroshye. Niyo mpamvu bisaba guhindura ingamba no gufata igihe gihagije cyo gusenga. Gusenga na nk'ubu ni intwari ikomeye, ni ikibombe gikomeye gituritse ibintu byinshi. Gusenga ni ubuzima, ni ubuzima. Abantu batasenga ntabwo babyumva, ariko gusenga biguha ubuzima, biguha icyerekezo nyacyo. Yego, ni imibereho. Kandi hari ibintu bitatu bigomba kujyana, ni ukwirinda no kuba amaso no gusenga. Ni ibintu bitatu, kwirinda, ukaba amaso, ukanasenga. Nta gusenga gusa, hari igihe muvuga ngo hano umuntu hari ibintu bikomeye biri bati ni ugusenga. Ba amaso, wirinde kandi usenge. Ni ibintu bitatu bigomba kujyana, tukabitoza n'abana bacu bakavuga ati ariko hano hantu ugiye guca nta rwobo ruhari. Ubu nabona arababaye maso, noneho yarateye intambwe agiye gukomeza, abanza ahagarara yitaze gatarebe n'amatima hano mfashe ndenge iki gikombe cyangwa ndenge aha hantu nahaguye. Nta n'umuntu hari ibintu bikomeye biri bati ni ugusenga. Ba amaso, wirinde kandi usenge. Ibintu bitatu bigomba kujyana, tukabitoza n'abana bacu bakavuga ati ariko hano hantu ugiye guca nta rwobo ruhari. Ubu nabona arababaye maso, noneho yarateye intambwe agiye gukomeza, abanza ahagarara yitaze gatarebe n'amatima hano mfashe ndenge iki gikombe cyangwa ndenge aha hantu nahaguye. Ibyo ni ngombwa. Rero nzabitoza abana banjye kubera ko nanjye nabitoye, nabitojwe, nanabyemeye kubishyira mu bikorwa. Kuko hari n'ubyumva bigaca mu gutwi bikarengera mu mubiri, ntacyo byaba bimaze. Ababyeyi rero tugomba kubigera. Ngo twenda kugana ku musozo, hari ikintu bita uburenganzira. Umuntu akavuga ngo ibyo dukora ni uburenganzira bwacu. Ese uburenganzira n'umuco mubihuza mute nk'abantu mubana n'abantu benshi? Hari igihe abantu bavuga ngo ni uburenganzira bwacu gukorera umwana ibingibi cyangwa n'umuco uteye imbere. Ibyo bintu mubihuza ute cyangwa nacyo iryo jambo abantu bakunda kuryitwaza bakaba bakora n'ibibi, mubivugaho iki cyangwa mu bitangaho izihe nama? Uburenganzira rero ikintu gito buri wese arabukido. Hari uburenganzira umwana akeneye uburenganzira bwo kwiga, akeneye uburenganzira bwo kurerwa, afite uburenganzira bwo kwitwa izina rikwiye. Niyo mpamvu mu Rwanda ntawe ukita amazina y'amagenurano bita amazina yatera umuntu ishema. Afite uburenganzira bwo kubaho, afite uburenganzira bwo kugira ababyeyi, afite uburenganzira bwo kugira igihugu. Ibyo nibwo burenganzira. Ibindi abantu batapira bashakisha, hari ibyo umuntu avuga ati ni uburenganzira bwanjye, ari ukwirengera, ariko amakuru kwirengera kutazamugeza kure. Icyo nashaka kuzinzi wenda niba ushaka kuvuga ngo uburenganzira bwanjye kwifata uko mbonye, ntabwo ari ibyo kwifata uko mbonye, kuko uburenganzira bwawe buri wese afite uburenganzira bwanjye. Uburenganzira bw'umuntu ugarukiraho ubundi aburangirire. None se mu muhanda ko harimo umurongo kugaragazaho imodoka iri buce indi kaca mu rundi ruhande niyo nta zindi nyinshi zaba zirimo kudashobora guhindura ngo vuge ubwo noneho nta modoka nyinshi zirimo giye guca mu ruhande rw'ibumoso icyo gihe wagongana n'abandi ndashaka kukubwira n'iki nuko aho umuntu agomba kunyura agomba kuhaca uko byamera kose waba umureba cyangwa se utamureba ikibazo gikomeye uyu munsi none abantu bifuza gukora ibintu abantu babareba batawa bakureba ukikorera ibindi ibyo kuko nta urahisha ndese urahisha ndi wakuremye arimo kukureba wakuremye arimo arabibona neza arabibona arabizi byose ku murongo rero niba amategeko y'umuhanda mahoro niba amategeko hawa amategeko kandi y'umuhanda y'ubwose gatuje uzimo kugeza gucekata muri rompo igacumwanya cyari wo abahabaye akako nyine ikibazo kirimo icyari gitumye mbaza icyo kibazo urasanga umuntu umugabo ngo n'uburenganzira bwanjye kuba numva mukunda kuvuga ati hari igihe umugabo agenda akimiragurira izo brochette hanze n'uburenganzira bwe umugore nawe agakora ibye ku ruhande n'uburenganzira bwe noneho ugasanga muri bwa burenganzira bwa wa mugabo na wa mugore wa mwana bashinzwe kurera ni ubihonyokeramo nyine ushaka kubira niba utazi inzu y'undi mucamo niba utazi ko ababyeyi abana batabigusabye aba bana barababyaye kugira ngo bagire ubuzima buri mu biganza byawe ni Imana izaguha uburyo bwo kubabeshaho ariko buri mu biganza byawe nugenda ukabacura se wumva utari gusamba nyine niba ugiye kurya wenyine ntusangire n'abana bawe ntusangire n'abo n'uwo mwashakanye biranashoboka ko wagira aho ugera icyo gihe utafite uburyo ntabwo mvuze ngo uri gusa ariko niba ufite uburyo uri hafi aho ngaho uguze icyo kiro cy'inyamukaza bakagiteka mukagisangira wagira ngo ntibabugize neza n'umwana yanezerewe umwana niwe wagize kuvuga ati akanyama n'agafiriti n'umukerati ubwo si utabimpaye wabugire rero tukamenya n'ibyo abana bakunda tukabibaha igihe uburenganzira bwacu ninjya kubya umwana wanjye ashonje nzavuga neza ni nk'umugabo wambara umugore yambaye ubusa cyangwa se umugore wambara umugabo yambaye ubusa umwe harimo ukora muri we gusa urumva ataba ahemutse ntago nanezezwa n'uko uwanjye yataguwe neza icyo gihe rero uko turimo tunavuga n'abana bari mu nzu y'Imana turimo turavuga n'ubukirisitu nyabwo bukwiye ni umubyeyi utekereza ubuzima bw'umwana we n'ejo hazaza akamutoza iby'ubugingo akamwereka n'iby'umubiri uzamufasha mu gihe kizaza reka tubashimire ku kiganiro kiza muduhaye kandi kumva ko mu gihe twajya dukenera nk'inama z'abana cyangwa se no ku muryango wenda mwajya mudufasha yego nyagasana ashobora kugira ngo uboneke cyo mwavuga musoza nabwira abana cyangwa abanyarwanda cyangwa n'abandi badukurikiye hirya no hino mwakitubwira ku burere bw'abana se haba ku burere bw'abana turi no mu minsi mikuru sinzi niba yego turi mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunane abana bakenera byinshi bakenera kwambara bakenera kurya bakenera kwishima bakishimana n'ababyeyi bose aho bishoboka muzasangire kandi abana nabo n'abasaba kunyurwa n'igihari ntago abantu bose bagira ibintu bingana uko byaba bihari kose uzajya ibiryo bivuguwe neza n'umubyeyi abimuhe yumva nawe yavuga ati umwana wanjye muhaye icyo afite ntacyo namwimye kandi bakundisha no kuba mu nzu y'Imana kuko kuba mu nzu y'Imana bigiramo byinshi bigiramo gusenga bigiramo n'indangagaciro zikwiye umuntu nyawe umuntu ukwiye umuntu ubana n'abandi uko bikwiriye icyo kintu ni ingenzi ko umwana nawe aba mu nzu y'Imana ndabashimiye cyane murakoze cyane nitwa bari kumwe Azarias reka dushimire n'ababanye natwe kandi namwe tubashimire yuko mwitabiriye uyu munsi mukuru w'abana n'ibyishimo twabonye byari umunezero cyane yego ndabashimiye cyane murakoze kwigiraho gukora imirimo y'Imana ibikorwa byiza byo guteza imbere itorero guteza imbere igihugu ariko twebwe tubafata nk'imbaraga zikomeje z'ejo hazaza zirambye biba ngombwa rero yuko bahabwa agaciro n'umwanya munini uko nibo bazadusimbura nibo bazakomereza aho tugejeje hanyuma kandi bagakora igihe kirambye bakorera Imana bagira umumaro mu gihe cyabo kuri uyu munsi mukuru w'abana hari ibintu bibiri birumvikana umunsi mukuru w'abana uba ari uko n'ababyeyi babayeho ababyeyi rero bafite inshingano zabo icyo twababwira ni ugukomeza uyu mukoro wo kurera abana neza no kubatoza inzira bakwiriye gucamo kugira ngo ubuzima bwabo bwose bazagendere mu ndangagaciro za Gikristo ndetse n'izitorero muri rusange, ariko kandi ari naho turebera abana beza, igihugu cyiza, kugira ngo barusheho kumera nk'uko Imana ishaka ariko n'igihugu gishaka. Hanyuma rero abana bo ubwabo bakomeza gusoroma no kuvoma umuco batojwe, ariko banarebera ku bana, bigatuma rero barebera ku babyeyi, bigatuma rero ababyeyi tubasaba gukomeza inshingano zabo, kugira ngo abana bakomeze kuba icyitegererezo cyiza.